Ngiye kubereka uburyo ki wareba amanota yawe ku bantu barangije amashuri mato n'amashuri makuru. Ngiye kubereka ukuntu mwareba amanota mwagize. Ubwo ndi kuvuga abantu murangije primaire, abantu murangije tronc commun n'abantu murangije mu wa gatandatu. Dore uko wareba amanota y'ikizamini cyawe. Uraza muri Chrome, hahandi usearchingira, uze wandike aya magambo muri Chrome aya ngaya: CDMS Guverinoma Rwanda Results. Dore nguyu, niko ubyandika. Noneho uraza ahangaha hambere hano, iri jambo rya mbere ubona, iri ngiri ariryo uhita ukandaho. Noneho nurikanda urahita ugera ahangaha kuri iyi page. Iyi page rero, ya index number babaha, za index number babaha, uraza uzishyiremo mwaho. Dore ziba zimeze gutya, kandi zishyiremo, ziba zimeze gutya. Index number babaha zo kureberaho amanota wagize ziba zimeze gutya. Noneho ukimara kuzandikamo, ukande hano "Get my results", uhakande. Numara kuhakanda, murabona ko rwose amanota yawe ahita aza, ahita akugeraho. Uyu nguyu bamwita Gihozo Keza Ange, yagize pass. Dore ngiyi, dore ngibi n'ikigo bamuhaye Gacuriro TSS, bagashyiraho na number n'ahantu giherereye. Dore ngiyi amasomo yagiye akora, dore ngaya amanota yagiye agira, dore ngaya murabona. Noneho iyo ushaka kuyikuraho, ushaka nko kuyibika, ukanda hano kuri "Download confirmation of results". Ukanda hano, wamara kuhakanda, ukanda hano, wamara kuhakanda bagahita bakubwira, dore ngiyi, murabona ko iyi siza hano hejuru baratubwiye ngo dore ngiyi yayisiza results slip, dore ngiyi yayisiza. Ubu ngubu rero, ubu ushatse wayibika. Dore ngiyi, nge ubu maze kuyibika, ugahita usubira inyuma ya. Dore ngiyi rero, uku niko wareba amanota yawe. Ku bantu mwabinsabye, ni uku nguku mwareba amanota yanyu ya, ni uku nguku rero.